Ururimi ruvuga ibyo rushaka, niyo bajye baravuga. Nubwo bavuga ngo naguswe kane. Ntazi bansweraho nani. Ntazi nuko kimeze pe. Nshaka n'amazi. Amazi akarindwi. Ibuni. Katurebe. Yo komeza. Akuzitonde. Niyo wajya umbabarira. Si igipfira. Ndi igipfira, ndi kubyemera, ariko ujya umbabarira. Mu kanya turagenda. Hariyo bangahe? Hariyo bangahe? Igikaho. Ni ibuni nangahe? 100 we kanze agatapu bandi nimba kagiye. Genda uriya agatapu nimba kaje ariko. Nshaka kukurisha igituba. Nubwo wakora iki ntabwo wakira. Uvuze ngo ndekura ni nindekura nawe ushaka. Si yaje yarakaye. Si yaje yarakaye ujye mu kanya yawe. Ungurishiriza inkweto unsubize icyatatu. Nindekura ni ukuri ndiruhiye nimba. Ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka umuneke. Aka ni agaki. Niyo mwana ndekura wa mugabo. Niba bazagufunga. Bazamumariramo ahubwo kumufunga rimwe se. Hirya ye yirongorera ibicecuru ntabwo bamufunga. Ntawe. Ni wowe nagiye. Igipfira. Nica umuntu. Warasaba. None se mwahimba akazimereza ahantu gashinuka. Tubiri twose. Noze ubundi gucuruza. Ujye umenya kunguraho ko ari 100. Sama uruhu rw'inda. Tubeje abana. Tufata pesa. Kandi barinje yaburiye wasanga ari gutonga. Yakwica ahubwo. Ega abakobwa ni ibiyobyabwenge mwana. Bwakazi iri imineke ibiri ya senkani. Ni wayigura senkani. Abera kuntu baguterekera ijisho. Shaka agakobwa karike akumana nkateze ukuntu abaye ikirumbo. Koko kabarondo we kumana. Ubundikiza ukuntu baye ikirumbo bikanshanga no kuri kwima. Kandi mwana uyu muruho nibazita wo guteyo byagashino kandi. Narabyaye ntabwo ndi ikirumbo. Wabyaye se umukobwa n'umuhungu? Cyangwa wabyaye abakobwa gusa?